Muraho neza bavandimwe, ndabaramukije aho muherereye hatandukanye, amahoro y'Imana abane namwe. Ni umunsi w'umugisha, ni umunsi kandi w'umunezero, Imana iduhaye twongere twishime, twongere tunezerwe, tuvuga gukomera kwayo ubuzima bwacu bwa buri munsi. Rero tubonye umwanya mwiza kugira ngo tubaramutse, tunabashimira kandi kongera kubana natwe, kongera gufata igihe cyanyu, gufata kongera kutureba, kongera kutwumva, Imana yo mu ijuru ibashe kubaha umugisha. Rero uyu mwanya tugiye kuganira ijambo, hanyuma ijambo tugiye kuganira ni ijambo tuvuga ku bijanye no gusenga. Ubundi iyo tuvuga gusenga twumva iki? Ese ikindi cya kabiri bisaba iki kugira ngo dusenge? Ikindi cya gatatu, ese ninde ukwiriye gusenga? Dusome mu gitabo cy'Abatesalonike ibice bya mbere, igice cya mbere, sorry, cya gatanu, ba mbere, ibice 5 umurongo wa 17, haravuga ngo musenge ubudasiba, mu bibaho byose muhore mushima Imana. Iki ni igitabo Pawulo yarimo yandikira Abatesalonike ababwira ngo muhore mushima Imana, muhore mutekereza ku Mana, muhore muvuga imbaraga z'Imana. Ni ukuvuga ngo iyo tuvuze gusenga ni uguhamagara Imana ikaza ikabana natwe, ni uguhamagara Imana ikaza ikumva cyangwa se ikaza igakorana natwe ibyo twita imbaraga zo kwakira Imana muri twebwe. Ni ukuvuga ngo niba dukeneye kugira ngo Imana tugeze kure, cyangwa se niba ukeneye kugera ku kigero cyo hejuru cy'uburyo bumwe cyangwa se ubundi, ikizadentifiya ikigero cy'icyo ushaka kugeraho cyo twita ngo amasengesho. Ubundi amasengesho niyo abasha kuguha kuba uwo uriwe. Mu gihe rero udasenze, ni ukuvuga ngo uba urimo uranyoha mu buryo bw'umwuka, ni nk'uko wabaho utarya. Ntibishoboka ko rero ko wanabaho, kuko niyo wanabaho hari ibintu bimwe utagenza neza. Bivuze ngo rero birasaba iki? Birasaba ko usenga, birasaba ko urya kugira ngo ubuzima bwawe bwa buri munsi bubashe kugenda neza. Rero uko umuntu atabasha kubaho atarya, niko n'umuntu atabasha kubaho adasenga. Bivuze ngo ubusengesho cyangwa se amasengesho ni ubuzima bwa buri munsi, kandi gusenga ntabwo dusenga kubera ko twafashe umwanya ngo dusenge, ntabwo dusenga kubera ko turi mu ikanisa, ntabwo dusenga kubera yuko hariho uburyo bumwe cyangwa se ubundi, ahubwo dusenga ryari? Dusenga buri gihe, dusenga buri munota, dusenga udasiba. Haleluya! Bivuze ngo niba dushaka gusenga, niba dushaka kugira ngo ubuzima bwacu buhindukire, ni uko tuzabaho mu buzima bw'amasengesho. Ubuzima bw'amasengesho ni ryari? Ni cya gihe uzajya ubaho uvuga ngo ndiho mu buzima bw'uko Imana yavuze ku buzima bwanjye. Ni ukuvuga ngo urasenga waha urya, urasenga waha uryama, urasenga utwaye imodoka, urasenga uri mu kazi kawe ka buri munsi, urasenga mu gihe uhawe uganira n'abantu, urasenga mu gihe uhawe utekereza ibintu, kuvuga ngo ukora meditasiyo. Niyo mpamvu Yosuwa yanditse mu gitabo cya Yosuwa igice cya mbere umurongo w'8 aravuga ngo ibyo nkwandikiye muri kino gitabo babimeditatinge, babitekereze ibyo naguhaye muri kino gitabo cy'amategeko. Turi kumwe? Ni ukuvuga ngo rero amasengesho ni ukuvuga ngo ni ubuzima bwa buri munsi, ni ubuzima dutekereza, ni ubuzima duhoramo uko bwije n'uko bukeye. Rero umuntu utabasha kubaho mu buzima bw'amasengesho ni wa muntu ubaho mu buzima bw'aho ashaka gufata igihe cyo gusenga, kandi gufata igihe cyo gusenga ni umwanya ubashe guhitamo kugira ngo ubashe kubaho, ubashe kuganira n'Imana byimbitse. Rero iyo ufashe igihe cyo kuganira n'Imana byimbitse, si cyo gihe cyo gusenga, ahubwo ni cyo gihe cyo kugira ngo wakire izindi mbaraga nshasha uzobasha kubana nazo mu gihe runaka. Ni ukuvuga ngo imbaraga nshasha uzihabwa muri cya gihe uri ufashe umwanya usenga, ugafata ingamba nshya, ugafata imipango mishya. Mu gahunda zimwe cyangwa se izindi mu buzima bwawe uba urimo. Rero birasaba dusenge kugira ngo Imana ibashe kubana natwe, Imana ibashe kudufasha, idukize, itubohore, idukure mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Rero ndabashimiye cyane, Imana ibahe umugisha. Hanyuma tube mu buzima bwo gusenga, ubuzima bwo gutekereza Imana, ubuzima bwo kugira ngo twumve icyo Imana ivuga ku buzima bwacu. Imana ibahe umugisha, ndabakunda cyane. Ni Merci Rudasunikwa. Uwiteka Imana ibagirire neza. Ijambo ryacu ntagaruka buri wa mbere na buri wa kane. Imana mu ijuru ibagirire neza, murakoze cyane. Uwiteka Imana ibahe umugisha. Ni cyaho cyaho.